Mukomere cyane, aracari Pasiteri Kazungu. Bibiliya yacu turayikomeye. Abo twari turi kumwe ubutaha muri kwibuka aho twari turi. Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura Isodomu. Uyu munsi dore tugiye kureba Aburahamu amaze kumenya ko Sodomu igiye kurimbuka. Tugiye kureba ayisabira. Aburahamu asabira Isodomu, nimba yari ari kuyisabira ibiki? Mureke dusome turebe. Turi ku Itangiriro igice cya 18, umurongo wa 23. Umurongo wa 23 aravuga: Aburahamu aramwegera aramubaza ati: "Warimburana abakiranutsi n'abanyabyaha?" Ubwo yabazaga Uwiteka ahari. Aburahamu aramwegera aramubaza ati: "Warimburana abakiranutsi n'abanyabyaha? Ahari muri uwo mudugudu harimo abakiranutsi 50. Waharimbura se ukanga kuhareka ku bw'abakiranutsi 50 bahari?" Okay. Aho muri uwo mudugudu harimo abakiranutsi 50, waharimbura ukanga kuhareka, waharimbura se ukanga kuhareka ku bw'abakiranutsi 50 bahari? Ntibikaguturukeho kugira utyo, kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha, abakiranutsi bagahanwa n'abanyabyaha. Kirazira, kirazira. Umucamanza w'abari mu isi bose ntiyakora ibyo kubatera ibyo kutabera? Udusubiremo, ibi bintu ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Ntibikaguturukeho kugira utyo. Ubwo ni ibiki? Ni ukurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha ntibikaguturukeho, abakiranutsi bagahanwa n'abanyabyaha. Kirakazira. Ubwo ni kirazira kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Umucamanza w'abari mu isi bose ntiyakora ibyo kutabera? Uwiteka aramusubiza ati: "Nimbona Isodomu abakiranutsi 50 bari muri uwo mudugudu, nzahababarira hose ku bwabo." Uwiteka abwira Aburahamu ati: "Abo 50 uri kuvuga nimbabonamo, nzahababarira kubera bo, sinzaharimbura nimbabonamo." Aburahamu arongera aramubwira ati: "Mpangaye kuvugana n'umwami wanjye, nubwo ndi umukungugu n'ivu gusa. Ahari ku bakiranutsi 50 hazaburaho batanu. Uzarimbura umudugudu wose kuko habuzeho batanu?" Aramusubiza ati: "Sinzawurimbura nimbonayo 45." Arongera aramubwira ati: "Ahari hazaboneka 40." Imana irongera iramusubiza iti: "Sinzarimbura ku bwabo 40." Aburahamu arongera arabwira ati: "Umwami ye kurakara, nanjye ndavuga, ahari hazaba ari 30." Uwiteka arongera aramusubiza ati: "Sinzaharimbura nimbonayo 30." Aramusubiza ati, Aburahamu arongera abaza Uwiteka: "Dore mpangaye kuvugana n'umwami wanjye, ahari hazabonekamo 20." Aracyagerageza iki Uwiteka? Uwiteka aramubwira ati: "Sinzaharimbura ku bwabo 20." Baracyagerageza. Aburahamu arongera abwira umwami Uwiteka ati: "Umwami Kurakara, reka mvuge rimwe gusa. Umwami ye kurakara, reka mvuge rimwe gusa. Ahari hazabonekamo 10. Uwiteka aramusubiza ati: "Sinzaharimbura ku bwabo 10." Uwiteka arigendera amaze kuvugana na Aburahamu. Aburahamu asubira iwe. Ibintu bavuganye murabyumvishe neza. Aburahamu yabwiye Uwiteka ati: "Ese nugera ugasanga bakiranutse 50, uzaharimbura?" Uwiteka ati: "Reka, sinzaharimbura ku bwabo 50." Aburahamu aramumanuye, amugejeje ku 10. Uwiteka nawe arabyemeye, aravuga ati: "Nimbona 10, sinzaharimbura." None ko Uwiteka agiye, Aburahamu agasubira iwe, mwaba muretse tukaza tukareba uburyo abamarayika bageze i Sodomu, abaho bakabagirira nabi. Ubwo Uwiteka yohereje abamarayika ngo barebe iby'i Sodomu, basuzume neza ibiri. Bagezeyo, abatuye i Sodomu babagirira nabi. Ndaje turebe ku icyo gice, kandi mukore subscribe mwa bantu, mukore subscribe.